A broken heart is like broken trust. You can get all back together. Still lives with broken pieces. Still lives with no pain. I loved you without a second thought. All I got was pain. I loved you with all the shattered pieces. All I got was pain. Now I'm Nyine nisuzko se ibyo nakubwiye bwa mbere, ntabwo nyine kuba narafashe umwanzuro wo kutabikubwira ntabwo byari byoroshye, ariko nakubwije ukuri pe. Ibintu byose nakubwiye nta na kimwe nakubeshyemo, kandi kuba narahisemo kubwiza ukuri wenda ni uko nabonye warambera umwana mwiza kurusha uko nabitekerezaga. Ariko nkubwije ukuri, Innocent ntabwo ari muri bino bintu. Umuntu uri muri bino bintu ni Breezy wenyine, kuko Innocent aza kuba birimo ntabwo nari kuba naratekereje kubikubwira, n'ukuntu biriya ni ibintu bikomeye, ntabwo ari umuntu wese wapfa kubivuga. Kandi si ko nari guhita ntekereza kubivuga ako kanya, ni uko nabonye yuko nyine wareganye, ndavuga rero reka mbikubwire. Ariko ntabwo biriya bintu nari kubivuga ngo ndeke kuvugamo Innocent. So rero Innocent biriya bintu ntabirimo pe. Nushaka umukure mu bitekerezo byawe, ni Breezy ubirimo gusa. Ese wowe ukurikije ibibazo ugenda ubona hano, ibintu byose umaze iminsi hano urabibona, nta kintu mu ishuri abizi, basi wangiriye iyihe nama ko ngenda ubu bagiye kwirukanka pe? Sha, rimwe ntabwo biba byoroshye, ariko ntabwo wahita utekereza ngo nyine ndumva utabigira birebire ngo ube watekereza no kwiruka. Gusa inama nakugira, nibura ubu ntabwo uri wenyine, urabona tumaze kuba batatu, ni uko twabakurikirana tukamenya abo bakorana bose, kuko ni ndamutse nsanze Innocent abirimo, ntabwo ndishura neza ko atari, gusa njye ntabyo nzi, ariko hari igihe nawe yaba akorana nabo ko nabizi. Ariko nkubwije ukuri, ndamutse nsanze Innocent bino bintu abirimo, ni ukuri nanjye nakwimukira pe. Nakora ibishoboka byose Innocent nawe akababara, kuko ntabwo nakwifuza ko aguhemukira neza aha ngaha. Shayime, ibibazo byo ni byinshi pe. Harya sinakubwiye ko ntwite? Reba nk'ubu ngubu inda igiye iri mu mezi 2, ejo bundi amezi 3 azaba yuzuye, bizaba bigaragara ko ntwite. Ese ubu koko mbaringira inama, ubu nemere mbyarane n'iki gikoko koko cyangwa inda nyikuyemo? Shani, rero urabona bino bintu by'inda ni birebire, ntabwo twaza tubivugaho kano kanya, kandi ndabona utameze neza. Urabona ubu ngubu twamaze kuba batatu, ngenda ubu byiza nuko twagenda kuruhuka, wowe cyane cyane ko ndabona utorohewe. Ubu twamaze kuba batatu, tukarindira ariya tukabitekereza, tukazabivugaho twese turi kumwe, sibyo? Kuko ubu ngubu ni ukuri ntabwo tumaze kuba batatu, ntabwo twajya tukuri kuri umwe. Urumva ahantu ikintu cyose ugize ikibazo tugomba gutegereza ariya nyine tukabivuganaho twese, tukamurindira azaze tube tubitekerezaho, ejo tuzafata umwanzuro wabyo, sibyo? Shayime, merci, ntacyo, ko njye kuryama n'ubundi numvaga nanjye umutwe w'ubushye. Bye, mwike neza. Eme, subiramo ku kantu uretse gato. Aho Imana ishoboka atambaje ibintu byinshi, uri kumureba agenda. Aho Imana atambaje ibintu byinshi. A broken heart is like broken trust. You can get all back together. Still lives with broken pieces. Still lives with no pain. I loved you without a second thought. All I got was pain. I loved you with all the shattered pieces. All I got Se kuzuye abantu uburaya wowe, ko mbona atari ibisanzwe? Ntabwo namumbaye wowe. Ukumbura se ntabwo twirirwana? Yarasimawe. Shaje, umva nubwo wanyishyura wowe mpobera wakibwa biteze. Sa wambaye neza. Akoze zaba wanyweye ibiki? Ni ubwa mbere mubonye rega uriya nawe wambaye akantu nk'aka. Umva, ntabwo ndi kumenyera. Erega ujye umenya ko narinda rega ihari, ntabwo mba nisanzuye neza. None ugira ngo unyisanzureho? Unyisanzureho njyewe? Cyane. Sinzi impamvu urimo kunsetsa shaza, bareka akundeba nyine gutya. Mbwira ikikugenza ahubwo, amakuru. Ntazi ko burya uri keza se. None Najyaga wari mubona uzi muri biriya bintu. Mu bihe bintu? Mu bipantaro? Sunda wagiye kamugera inda nka kuriya adahari, tukaba twibereye hariya Muki? mu cyumba cy'abashyitsi. Mu cyumba cyacu dukora iki? Turi kwiganira. Kandi Zaba atangiye kuzana buriya, ntabwo uzi ko Innocent yabitubujije? Gusa wowe wajya ureka Niba naraje muri deal ukazamo ibintu by'uburaya, urabona bitagiye gupfa? Ah, ujye umenya ko iki atari No se igisirikare. wavanga Turi abantu rega, tugomba kwisanzura. Ubwo se tugomba kugendera ku mategeko n'amabwiriza? Innocent yarakuroze, yakugize Mbese ubundi uba ushaka ngo nkore iki nawe? Aba Zaba babagiye yuko ndi mu kazi koko. Urumva nafata akazi nkakavanga no n'ibyo uri kumbwira, urumva byavamo se? Nareba ibyo tubyihorere, buriya wenda nzateretera hanze. Hanyuma se mbwira. Ah. Uheruka kuvugana na Innocent se? Sha, ntabwo duheruka kuvugana. Innocent ashobora kuba yaragize ikibazo, kubera ko nimero ye ntayiriho, kandi mvuye no kureba hari iwe. Nizere ko kandi ko Linda nyine abizi ko Innocent yavuye hariya. Arabizi. Okay. Mvuye no kureba iwe, ntawe uhari. Mama wambwiye ko ataheruka. Urumva rero ashobora kuba wenda nawe ubwe afite ikibazo, akaba yarabuze n'ukuntu adukominika. Natekereje nawe reka mpamubere, urabizi ko ubundi ari we uba ugomba guha raporo. Ubundi se Linda akubwiye ko agiye? Sha, Linda suzi ko se atwite, agiye kunyuza mu cyuma ngo bishate ameze neza, yari ameze nabi cyane pe. Okay. Nta kibazo. Noneho mbwira, urabona umaze iminsi twarakwihoreye nyine nawe kugira ngo ugire ikintu ugeraho. Nizere ko ubu ngubu ufite amakuru mazima noneho yo kutubwira. Bigeze hehe? Ugeze kuki? Sha Zaba, nyine urabona ndacyarimo kwigira umwana mwiza, ndacyari kugira ngo nyine amenyere. Mu by'ukuri nta kintu arambwira, nta kintu na kimwe kirenze turavugana. Ibyumweru birenga 2 umaze hano? Mbese ibyumweru birenga 2, wowe wajya ngo mpite mwiyereka mu cyumweru kimwe? Nose ubwo kuriya mwirirwa namuhorana, ejo nabonaga mwana ajyanye ku muhanda, ubwo ngubwo muba muri kuganira iki? Umva, ikintu gusa twavuganye, urumva, ni hari umuhungu ngo wateye ngo nuze ubwoba ka Ali. Babivuzeho gute? Nyine uwo muhungu yamuteye ubwoba, ngo aramubwira. Baramumenye se? Uwo muhungu? Ntabwo bigeze bamumenya. Niyo makuru mfite, ngo yamuteye ubwoba, ngo aramubwira ngo yigize maneko muri runo rugo, ngo ariko ngo niyongera ngo nibongera ngo kuhahurira, niba ngo niyongera ngo kumufata ibiki, sinzi nyine, ibintu nk'ibyo ngibyo. Gusa nyine uwo muhungu ntabwo bigeze bamumenya. Vuga ariko, urimo gutuma mvugishwa nongeye kumura. Ngambwira. Umva, nta bindi bintu nzi birenze, nta bindi pe, si ukubeshya, nta bindi. None se ariko nyine nta kintu bamuzi, uwo muhungu nta kintu bamuzi? Umuhungu ntabwo bamuzi. Hanyuma se Innocent we nta magambo bajya bamuvugaho? Oya. Shaye, ndatekereza neza, nta kintu bajya bavuga kuri Innocent? Ntabwo babura kumuvugaho. Oya, ntayo, ndumva nta kintu baravuga kuri Innocent. Ese we kuki nta kintu ushakisha kumubabazaho ngo wenda ngo wumve niba hari ikintu bamukeka? Ariko se Zaba, we wowe ubundi wakubwira bino bintu wose ukuntu biba bikomeye, uzi uko tubwira umuntu hari gani hari Linda nawe ni mukuru atashyiramo ubwenge. Ninjiye muri ino nzu nkahita mubwira ibintu bijyanye na Innocent n'ibyo, yatumva yuko ndi kumuneka. Hanyuma se ejo bundi ko nabonaga wowe hano na Ariya na Linda muri kuganira muri batatu, mwaganaga ibiki? Nababonye mwicaye hano. Njyewe na Innocent na Linda? Oya, Njyewe wowe na na Ariya Ariya. wowe na Ariya na Linda. Twari turi muri story bisanzwe, story z'abakobwa. Hanyumvira gusa izo story nyine kuki utazihagurukiraho ngo ugire ikintu bakuramo? Se wowe byo Ubu nta kintu na kimwe mwavuga? Nawe ntabwo ujya wumva pe. Ubu se noneho uzi ukuntu kariya uzi kugakuramo amagambo, kuhita mbivuga ko ururyango hariya biramworohera kuhita like nyine bimuvamo cyaheze ngo hariya nirinda. Ubu ni ukuvuga ngo kuba uhorana nawe nta kintu bitumariye? Nese ubwo ubundi waba uri gukora icyaha? Mva ngaho tubyorere, nava kwa muganga ndashaka uburyo ndi bubigenze. Ugomba kumenya yuko waje mu kazi, ukareka ibyo bintu by'ubushuti n'ibiki byose byatumarira iki? Uva mu byumweru 2 umbwiye gusa yuko ngo baketse ngo umuntu wafashe hari. Sha Zaba, hari ikindi kintu ntari nakubwiye. Igiki? Urabona nyine gutya naje muri byo bimwe bibiri, nubwo urimo kubyita bike ariko ni byinshi. Urumva wari uzi ko se bamaze kunyizera ahandi, twamaze no gukorana groupe y'abantu batatu. Groupe? Groupe y'abantu batatu, njyewe nawe na Alia nyine. Bayita gute? Twahise the best friend. None se ipanda iki muri kuvugana n'ibiki? Ubundi nibyo mbacana. Oya, nyine ntacyo, tuba twibuka ibintu byoroshye nyine byo gusohoka, ku tuzajya twambara guhera kwa nituzajya dusohoka, tubwe kwa mbere, kwa kangahe tuzajya twambara gutya, ibintu nyine bimeze kimwe nk'abakobwa. Iyo groupe rero niyo mba nshaka yo gukuramo amakuru, kuko muba mugomba kuvuganira ibintu byose. Ninde se wundi wayicreatinze? Sha, iyo groupe ni Alia wayicreatinze, hari undi? Aho rero ugomba kumenya ko ari ugomba gukura amakuru. Okay, ndibaza bizagenda gahoro gahoro, hari igihe bizajya bakajya Mbabarira. bahamagara. Uzi ko Innocent aramutse aje akumva njyewe urantari, Innocent aje akumva ko nta kintu urageraho, yahita akuvunira umuheto. Urabizi nta mikino agira. Ikindi kandi umenye ko cya kigoryi ngo ni Breeze cyaturagurije, urabizi? Rwose? Breezy? Ibyo ngibyo nzabikubwira nyuma, cyaratuраburije. Urabeshya. Ibintu Ariko uriya byose muhungu bifite umukobwa cyabibwiye bakundana. Sha, Breezy ako nawe arajagara. Umukobwa se waje hano ntabwo wari uhari? Eh, wa mukobwa wazanye ufite k'agakobwa k'agashinzi k'agashatsi Uriya gafite mukobwa ibisatsi bibaze ko byinshi. ibintu byose arabizi, na Dira arabizi. Ntumbwire. None bibaze namenya ko nawe urimo hano ubizi. Sha, Breezy Azahita akarajabira. akuraburiza, bazahita bakumenya, umenye ubwenge. Ngaho komeza amasuku wakoraga. Umva, sawa. Back together. Still lives with broken pieces. Still lives with no pain. I loved you without a second thought. All I got was pain. I loved you with all the shattered pieces. All I got was pain. Now I'm fighting depression. Can't let it get the best of me. Nakoma ntagize ngo nkunde njyenyine, ariko ibishuko bikanga bikagukora. Ni byiza ko ndabona ari ahantu nkuzi. Ariko nanjye si ubwa mbere nkubonye. Si wowe uri kumwe n'umugabo wanjye Breezy? Iyi ni Ariko se mukomboneyeho umwanya wo kubaza, nk'iyo uje mu rugo ugasanga harimo umugore uri kumwe n'umugabo w'umugore, ariko mwagiye munagira n'impuhwe, iyo mutigira impuhwe nimugira wenda n'abana baba baravutse muri uwo muryango. Erega w'indenganya. Ese ko mbona uri mwiza, ukaba ukiri mutoya, watuza ukazashaka umugabo? Windenganya nyamara, kandi muri iki gihe urankeneye. Ndagukeneye, nkeneye indaya nkawe. Umenetse urimo urukundo wihanganira byose. Ntabwo ndinda. N'undi nzashaka nzagutumira uze umurayeho. Ahubwo uriya muhungu na ese ako wambaye ikirezi koko ntamenya ko kera ubu aguca inyuma akuburana iki koko? Uri kwivugisha ibyo ngibyo kugira ngo rero numve ko uri umuntu muzima. Ubu nyine uvuyeyo, simbona se n'ubundi ariyo nzira? None se dore ndi kwihitira, ntuye hariya Uri hirya. kwihitira nyine, uvuye mu rugo Oya, uratashye, se byumvikana? Ni ukuri pe. Ni Ntabwo ariho ukuri. mvuye. Ahubwo ufite umwanya ryari ngo cyangwa wenda ukaba wampamagara Buriza Dari, cyangwa tukabonana ukampa nimero zawe tukaza. Njyewe nawe tubonana. Aha man, nkubonye nagushakaga. None Bite se byawe? bimeze biteze? Uvuye hehe? Mvuye hariya hirya tu. Mu biki se man? Hari umuniga wanjye nari mvuye kureba tu. None se ngo bimeze bite man? Ntabwo ari sawa man. Ntabwo uzi ubugoryi wakoze se? Ubuhe bugoryi se wakintu? Ntabwo ubugoryi uzi wakoze. Ubuhe bugoryi se? None se man, kariya kabici wagiye ukabwira story zacu zose, bimeze bite? Akahe kabici se? Ako wabwiye umupango wacu wose. Uretse gato. Wasaga nako kaguhamagaye. Kugira ngo bigende gute? Ni uko utabizi, kuko ubu ngubu barenda no kunyica kubera amakuru yawe mfite. Ufite aya makuru yanjye wowe? Oya, ntabwo ari ngombwa ko mbikubwira hano mu nzira pe. Ubu se nta nubwo mfite umutekano, ni ukuri pe. Umutekano w'iki se? Hari umuntu ukuri inyuma? Ngambwira tu. Ubwire iki Ni se? umurara wanjye warampamagaye n'iki? None se banza umbwire, wari uzi ko se ka kabici kagarutse? Sure se? Kara Jitabe yarampamagaye, arambwira ati: "Ngwino mu rugo tuvugane kuri za deal twa twapanze." Ndaza, twumva umuntu yakameje ku gipangu, agakobwa kamfashije amashati ngo: "Ntabwo mwega muba hano," ngo: "Ndashaka kuba hano," ngo birananungura man, ako ntabwo nari nzi kuri igicucu man. None se njyewe nta nubwo ndi no kubyumva neza Iki man. se? None se yakubwiye ibiki ubundi? Yaje ababwira iki? Nta kintu uzi wamubwiye, nta kintu na kimwe Ubwo uzi. wowe mbwira, sibyo? Wenda wowe ushobora kuba ufite amakuru, nanjye nzi icyo amubwira. Umupangu wanjye nawe nawuzi, gahunda yanjye ya nanazaba nayo uzi. Usibye kumbwira ko yabikubwiyeho se? Ariko urabizi ko yabimubwiye. Wowe mbwira. Mbabwire. Urumva nanjye ndahita nkubwira. Sister yatubwiye story zose, atubwira uburyo wamubwiye ko hari umuntu mwishyuye kugira ngo mugambane kwa Linda. Wambabariye ukanyumva. Zana amateshwa, zana nziguhe. Ariko ubundi wambwiye icyo unshakira. Nzabikubwira pe, kuko ubu ngubu nta mutekano mfite, n'ubu mfite ubwoba aho ndaha ngaha, kuko ntarebye neza napfa pe. Sawa. Ndashyiraho. Nitwa Linda. Sawa, tuzabonana. Sawa. A broken heart is like broken tries. Sibyo, atubwira ko n'ibyangombwa by'inzu byose ari baza ari mwe mubifite. Atubwira yuko hari n'umuntu wishyuye amafaranga 200,000, kandi uwo muntu ntabwo yari azi ko ari njyewe. Nose man, ko ibiyobyabwenge Byose bigukoresha cyagiye ubucucu. Yaraje arabibabwira man. Yarabitubwiye nyine. Sha, ciringa gato mubwire. Nacire man, noneho buretse maze mubwire ikintu udasobanukiwe ni kimwe. Njyewe nta kintu bimbwiye. Urabizi ko iryo gitambo ryanjye mwararimaze, urabizi neza. Hasigayeyo senkani. Amafaranga yanjye muyame nonaha, deal zanyu zizabapfane. Man, reka nkubwire, turi kumva. Ibyo nibyo wivugisha wimbwira njyewe, muranyishyura yanjye. Zaba we nimuhura noneho Nyine ni gutya. Nyine reka manze nkubwire icyabiteye man, uri kumva? Urabizi nabaga naraburije, uri kumva? Zaba nigeze kumwaka ya mafaranga yankubise desi, uri kumva? Nabaga nifite ibibazo byanjye tu, nanjye mpita nyaturitsa, urashobona kumwe kwacu, uri kumva? Nesa rero uriya mu baby ngo ni Vanessa, ndakeka waramubonye, right? Narakabonye, nta nubwo namubonye, narakabonye. Okay, uri kumva, warakabonye, sibyo? Man, uriya mu baby aramfasha byatari, uri kumva? Mu bibazo byose mba mfite ngira gutya nkabona ntayo. Bro, bitch, uko yagufasha kose nawe ukwiye gushyira amabanga yose hanze man. Noneho Ibyo rimwe ntibyibagirwe. rimwe twari turi kumwe, ngiye ndi igifuri man, uri kumva se? Mbona urampamagaye kuri phone ngo none se man, ngo bya bicwa bimeze bite na bite. Nge mpita ntekereza ko Zaba yantayemo, uri kumva? Mpita nyarya, mpita mukopesha, I mean, mpita mukopesha ibiceri, uri kumva? Ni uko nguko zatangiye, biba ngombwa yuko mbimusobanurira byose, uri kumva se? Mva petit yangu, gabanya kuba imbesire. Kuba bitch yaguhereza ibiceri ngo nyishyure ntabwo bivuze ngo ushyire amabanga yose hanze. Turumvikana. Inama nakugira nk'umujama waranyiyambaje, nkubwira ko deal zazikugiramo, ariko utangiye kuzizanamo ubwo ryo no kuzizambya. Ikintu cyakorohera ni kimwe, nuko wareka gusubira kwa Zaba, kuko we nakubona ni gutya. Ibyo nibyo wivugisha. None se biri seri ibyo bintu Zaba arabizi man? Kandi twari turi kumwe. Neza neza byose arabizi. Igicucu waraye wose ko ubizi ko abimubwiye, kucyumva ko atabimenya. Njye nafashe umwanzuro ko ndi bukwirangirize mbere yuko nangiza bariya bose bamuhaye gahunda, ariko nibutse ko turi abajama. Inama ngugiye ni imwe: senkani yanjye nyabone, nibibapfana bibapfane ntarimo. Zaba we nakubona aragutera icyuma, kubera ko kabebi nkubwira karaje kadusangana na Zaba. Ibyo byose kamaze gushyira amabanga yacu hanze, mbona nta kindi gisigaye, sibyo? Nanjye nari nkarangije. Gusa icyo nzi cyo nuko nagafunze umunwa. Gusa icyo nakubwira ni kimwe man, ngwino twijyanire home, sibyo? Story zose ndazigutera turi home. Icyo nzi cyo Zaba we aho mubonanira, gusa mubitekerezeho muma yanjye, imigambi yanyu bapfane nari kumwe namwe. Niba ujya kwa Zaba, remera ujyeyo nyine ubure ubuzima, kuko we tayari arakurangiza. Umujinya namusiganye, nanjye numvaga ko niduhura ntagomba kugusiga amahoro, ariko nyine nanone nzanyemo wa mutima w'ubucuti bwacu. Tujye home rero, sinzi ahantu waturutse, njye ndikomereje. Tujye home, twicare home. None se uri kumva ko nshima yuko uyu munsi uri buncumbikire, uri kumva? Ejo uzancumbikira? Zaba ni umujama, nanamuhamagara nkamubwira ko turi kumwe, tukamuganiriza akabyumva nk'umuntu. Kariya kabice twashaka uburyo tugakura mu. Gusa nawe niba uri mu murongo wako. Kuko ndabizi ko Zaba ni umugome bya danger none. Ugiye he none aha ngaha? Ugiye he ubu ngubu? Nari ngiye home man. Wari ugiye home? Ntabwo nzi ngo uvuye hehe. Gusa inama nakugira, wijye home, reka dusubire home iwanjye, tugende mutere story zose ukuntu zimeze, umenye niyo twahamagara Zaba tumubwire ABCD n'icyabiguteye. Ubucucu ufite si ubwa nonaha. Nta kundi twabigenza tu. Tugende home, kukubonaho ni ukukurangiza. Kuko ndabigenza gute? Together. Still lives with broken pieces. Still lives with no pain. I loved you with Ari uri hehe? Mbabarira, ndakwinginze, sinzi ukuntu bigenze, iyi minota itarenze 5 uba ugeze hano.